ishize nari nayo babwiye ko mu gice cya kabiri cyacu tuzabasha kubagaragariza byinshi byiza birimo imiteguro myiza nk'uko mubibona ahantu ndi yewe nababwira n'ukuntu nsa byose ni Bissa uwo nta wundi turi kumwe rero ni Bissa aho twaje mu rugo rwe ahagiye kutwakira bya bindi yabaganirije za mpanuro yabahaye noneho agiye kutwereka uburyo bitegurwa warabaza guti se nabitegura guti ni gute nategura meza ni gute nategura inzu yanjye ni gute nategura salle à manger yanjye nahandi rero ni muri my chapter aho ndi kumwe na Bissa aho agiye kuduha impanuro zitandukanye ntuje kure reka tujyane hanyuma Bissa ni buduhe ikaze tukagenda hanyuma ukabasha kudusobanurira karibu karibu nongeye kwishima kubana namwe muri iki gice cya kabiri cya my chapter karibu wanjye muri sanga rakoze aha tugeze rero murabona yuko twahinduye aha turi muri salon kwa Bissa aho mubona home sweet home hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko Bissa ashobora kudusobanurira bimwe muri byo akatubwira ndabona kuri njyewe ubwenge bwarangiye aha Bissa ikaze watusobanurira ukuntu bimeze murakoze cyane nkuko twari twaganiriye ubushize twavuze ku bintu byinshi byerekeranye no gutegura tuvuga ku bintu byinshi byerekeranye no mu rugo tuvuga ku bintu byinshi byerekeranye n'amasuku uyu munsi mu gice cya kabiri mwabashije kunsura hano mu rugo ubu rero tukaba tugeze muri salon nkuko mubireba salon bigizwe n'intebe zo kwicaraho ikabigizwe n'ameza ikabigizwe n'indi mitako bitewe nuko n'icyo umuntu akunda hari abantu babakunda amafoto menshi hari ababakunda amavaze haraba bakunda indabo haraba bakunda mbese buri kintu cyose hano rero nkuko muhareba bimwe muri byo ngibyo mvuze birahari uko mwihera amaso mwagenda mubibona ngiye ubushize bababwiye ko nkunda ibisimba niyo mpamvu mureba mfite amafi mu nzu bababwira ko nkunda indabo niyo mpamvu mureba ko mfite indabo mu nzu ku ndabo zo mu nzu abantu benshi bakunda kuvuga ngo indabo zo mu nzu zicurana umwuka ariko hari indabo zabugenewe zitegurwa mu nzu zikaba ziba mu nzu zikaba zishobora kurara mu nzu nta n'ikibazo nta n'umuntu zatwaye umwuka kubera ko indabo zicurana umwuka ni indabo ziba zifite umuhumuro izo ngizo niyo baziteguye baziguze nk'amarise urazisohora mu gihe cya nijoro kubera ko zicurana umwuka aha turi kugenda rero urabona hano Bissa mbonye ibirahuri abantu tumenyereye ko ibirahuri biba biri mu kabati bimeze bite kuri ibi birahuri bimeze gute ibirahuri ni sorte y'umutako nakoze abanyarwanda bafite defo yo kumva ko ibintu bihenze akanaka baho ushobora gukata ugashyiramo ikirahure ubwoko bwose ushaka gishobora kuba iki hari ara kandi ka design kabyo bikurikije ikirahuri bishobora kuba kwa kundi usigarana nk'ikirahuri kimwe ari kimwe mu rugo aho kugira ngo ukijugunye cyangwa se cyaragizeho nk'akantu ko kumeneka ndatanga urugero nk'ahantu aho kugira ngo ukijugunye ushobora kugikoresha nk'umutako ntabikubwiye ko kimenetse ntushobora kubibona ariko icyo gihe uragifata ukagishyira hamwe n'ako kabaho akaba ari akantu wamanunika koroshye gutegura kandi nta kibazo gikomeye kirimo kuko abantu benshi bavuga ko ngo imitako ihenda rwose icyo ngicyo tukigarutseho ariko murabona yuko ushobora gufata ibirahuri byawe byamenetse hanyuma ugakora umutako mwiza cyane kandi ntabwo bigaragara binakora dekorasiyo nziza twakomeje rero Bissa hari abantu bavuga bati salon cyangwa se muri salon yacu ugasanga ugiye nk'ahantu ugasanga ndabona zino intebe ziniritse ariko nziza cyane wadusobanurira ku byerekeranye n'imitako rero icyo navuze kandi nasubiyemo ntago ikihutirwa ari ukugura ibintu bihenze cyane ikihutirwa ni ugufata ibintu bishobora kuba ari ibya make nk'uko ubibona ni intebe zisanzwe ziciriritse noneho ukamenya kujyanisha n'ibyo bintu usanzwe utunze ukavuga uti wenda niba mfite ayo marido nzagerageza mu marido yanjye niba harimo agacyatsi ngerageze no mu ntebe zanjye hazemo ako gacyatsi ukagerageza kugenda umariye ibyo bintu niyo wafata za ntebe za jokomase ravi ugashyiramo turiya dusego twawe tw'ibitenge ugashyiramo iki ni nk'izi ntebe nyine ureba ni intebe ziciriritse cyane aho kumenya ngo kuzegeranya kumenya ukuntu uzimariya n'ibindi bintu nibyo bituma haza gusohoka mu bwiza
Oh my god, ubwo urumva rero hari igihe twinjira ahantu kumva yuko ibintu birahambaye, urabona ko wabashije kujyanisha udusego n'utu dutako turi hano, harimo icyatsi mu marido, harimo ibitenge. Ntekereza ko umugore wese ushobora kuba ari kudukurikirana ashobora kuvuga ati nkeneye Bissa mu rugo rwanjye, nk'uko yababwiye rero yababwiye ati wowe nkeneye nka Bissa kuguha inama, kuguha advice, ndahari. Niyo mpamvu Imana yamuhaye ino mpano nyine kugira ngo abashe kuyikoresha. Twakomeje rero tuzi ko ibintu nk'ibi ngibi ubundi twishyizemo, cyangwa se tuzi ko ibintu nk'ibi ngibi ubundi biba hanze, aya mabuye y'umweru, y'umukara, ivaze, ubundi tumenyere ngo amavaze aba muri jardin. Ariko kwa Bissa rero ndabona biri hano kandi birasa neza, bimeze gute? Icyo ibi byose mba nabikoreye, mbagira ngo nereke abantu ko gutegura bidasaba ibintu bihambaye. Izi ni vaze tugura mu basangwa butaka binaha, vaze bidahenze na gato, ukaba ushobora kuyigereka hindi ifite rwa rurabo ruba mu nzu, uru ni rurabo rwitwa sansiviera, ni rurabo ruzwi ko ruba mu nzu, ahantu haba hijimye cyangwa habona, aho hose rurahaba. Uru rurabo rero ni rurabo rutarushya ku bantu batinya kuhira, rukaba rujyamo amazi gakeya cyane, kandi hakaba harimo ayo mabuye. Aya mabuye ni amabuye ava mu mugezi wo mu Ruhengeri. Iwacu mu Rwanda mu Ruhengeri, noneho ayo ngayo niyo ufata ukayoza warangiza ukayashyira mu gutegura, ukabitegurana n'aya mavazi. Aya mavazi arasanzwe ni supaguru ufata nkomekaho. Ahangaha hariho supaguru hanyuma abantu murabona iri buye riri hano, ariko yafashe supaguru abasha gushyira na hano Bissa. Ugomba nanjye kunsura. Ariko mwe mwese mushaka ko Bissa yabasura, arahari kugira ngo abere ku buryo ashobora gufata supaguru agashira ku ivaze, kandi ukabona ko ari umuteguro mwiza. Nk'uko mubibona rero turi kwegereza kuri sala manje. Kuri sala manje kwa Bissa rero hari vraiment special. Wenda ntabwo muri mwebwe muri kutubona, ntabwo mumva ukuntu hano hantu hahumura neza. Harahumura neza, nabwo ashobora kuduha akabanga. Uburyo wakwinjira muri sala ukumva hari odeur, harahumura neza, hari amahoro wi, ariko haranahumura neza. Kubyerekeranye n'imihumuro biterwa n'umuntu. Hari abakoresha spray zihumuza mu nzu, ariko udashoboye kubona iyo spray kugira ngo abe ari ukoresha ihumuza mu nzu, ufata ikawa iseye cyangwa idaseye ukayishyira ku kantu muri salo, iyo odeur igirirwa mu nzu wawe. Icyo ni kimwe. Ushobora no guteka icyayi, murabona ikirungo cya cinnamon. Aha, cinnamon rero ugashyiramo cyinshi, noneho ukagishyira mu gakombe ukagitereka ahantu, iyo odeur yirirwa mu nzu. Ni ukuvuga ngo iyo ukeneye odeur yo mu nzu ntabwo bisaba ibintu bihambaye. Icyo ni ikindi. Cya gatatu, ku bantu bakunda indabo, hari indabo zitwa amarisi, Saint Joseph niko abantu benshi bakunda kuzita. Piyesi imwe ya Saint Joseph ishobora gutuma urugo rwose rwirwa ruhumura, ariko biba byiza cyane ko mu rugo rw'umuntu, muri toilette y'umuntu hahora hahumura neza, hakahora nyine uhinjiye wese agahora yumva hari ikindi kintu kidasanzwe. Ibyo bituma umuntu wese uhora yinjiye hano ahora ambwira ngo arumva ubuzima. Nibyo byose bifatanyiriza hamwe. Wow. Urabyumva rero, udafite amafaranga kugura spray, udafite icyo ushobora gushaka kawa, ushobora gushaka kugura urabyo ugahumuza inzu yawe, yewe ibazaho icyayi, aho ikirungo cinnamon gishobora kumfasha guhumuza inzu yanjye. Nk'uko nababwire rero twakomeje tugeze kuri sala manje kwa Bissa, aho ubona intebe zidasanzwe, aho ndi kubona ibintu bidasanzwe. Bissa dusobanurire. Sala manje ni bisanzwe. Sala manje mbere y'uko umuntu ayiriraho yakagombye kubiteguye. Ndayubaha cyane ahantu umuntu arira agahaga akamererwa neza, ndahubaha cyane. Hari igihe umuntu wese uje hano, nako ni buri wese arambaza ngo iyi sala manje iyo mugiye kurya murayandurura? Turayandurura kuko tuba tugiye kurya nyine, ibyo bintu ndabifata nkabishyira ku kandi kameza nkategura nyine na sala manje. Sala manje rero iba ikeneye ikintu kirekire, ntabwo ari kimwe na salon kuko sala iba ikeneye ibintu bigufi, ariko sala manje iba ikeneye ikintu kirekire gituma nyine uwicaye muri salo abasha kubona sala manje. Iba ikeneye ikintu kizamuka ubona gisa neza. Njye rero sala manje yanjye ahantu hose jyewe mpa hakora urusobe rw'ibintu. Niyo mpamvu mashyira ibinyabuzima bisanzwe, nkashyira amabuji, nkagira gute, nk'igihe cya dine izi buji nizo nkoresha. Ya igihe cy'abantu basanzwe mfata vazi imwe muri iyi ngiyi akaba ariyo nshyira hagati nkabona gutegura muri sala manje. None ndebye ku itara rya sala manje ndabona yo igikombe. Iki gikombe murakimanura mukakinyweramo amata bigenda gute? Oya, iki gikombe ni sorte nyine yo kwerekana ko ari muri sala manje. Urabona nyine ko ari igikombe cy'amata cyangwa cy'amazi, nta kindi kimaze hano uretse nyine ko ari umutako. Wow. Yeah. Aha, twagiye rero
twageze hano kwa Bisa nkuko mubibona tugeze mu kabati karimo ibirahuri ndumva bincanze ndacanganyikiwe nawe uje wacanganyikirwa ibi birahuri Bisa byose binywerwamo birancanze ibirahure ni ibirahuri byose tunyweramo habamo iby'amazi habamo iby'abakenera kunywa wine nubwo nge ntayunywa ariko harimo abayikenera biterwa n'umuntu uko yaje harimo iby'amakenera kunywa champagne yo harabayikeneye inshuti zagusuye ni ukuvuga ngo biterwa n'uko umuntu yaje ibirahuri rero impamvu ngira byinshi cyane kandi nkabikunda nkunda nyine yuko buri bwoko bwa buri kintu umuntu asabye kizana n'ikirahuri cyacyo niyo mpamvu reba mfite ibirahuri bingana gutya kandi ni parti y'ibirahuri bya dekoro aba no muri cuisine parti y'ibirahuri bisanzwe naho turaza kuhagera ariko ndashaka kubaza nk'iki kirahuri watwegeruka tubwira iki kirahuri kimwerwa miki iki kimwerwa miki iki kimwerwa kuko hari ubwo ugenda bakaguha amazi hano cyangwa bakaguha wine hano bigenda bite watubanurira okay tuvuge iki ni kirahuri kimwe iyo nateguye ku meza kijyana n'icyacyo kaba gishobora kujyana n'ikindi gitoye. Ushobora kubitegura gutya cyangwa se nkabisimbuza gutya. Yo kuvuga ngo hari abantu hari umuntu ushobora kuzi wawe anywa vin, abanywa vin rouge, abanywa vin blanc, noneho ikingi cyo kiba ari cy'amazi. Kuko ku meza iteka ugomba kuba ufite ikirahuri cy'amazi. Noneho hari nuza anywa ji, icyo urabona ko ari ikirahuri kiba gisa neza. Ushobora gushyiramo umuntu waje bitewe n'uko yaje ukamushyiramo iyo ji. Nicyo ibyo birahuri bimaze. Noneho rero hari igihe ugera no muri restora yego tugira imana tubibarize kwa Bisa ugasanga ibintu birateguye gutya ari bitatu kibazo tisi nk'ibi bintu koko byose ndabinyweramo kandi nasoje ikintu cyo kunywa kimwe donc urumva yuko biri kirahuri cyose kiba gifite umwe hari ko ariko kiri muri partie ya décor hahandi nyine dukora décoration mbere yuko tujye muri cuisine kwa Bisa hari akantu mbonye numva ni keza cyane kano kantu ka orange Bisa nagaki aka ngaka kaba miki aka na kantu kazamo message urabona nk'iyo dufite ama invitation dukeneye kuzakoresha nk'ubukwe bw'umuntu ibintu nk'ibyo cyangwa se hari nka message umukozi ashaka kunsigira prefera ko yishyira hano nicyo kakorewe nakansigira message ntago ari bya bindi ngoma buja akaza kaguhereza abashyitsi bahari oya ibyo ntago byemewe ashyira hano hanyuma tukabimenya hanyuma na invitation n'amafacture amafacture ya electrogaze amafacture y'iki atangaka turaga kontrola buri munsi kuko niko kaba karimo za message z'ibintu batubwira kwa kundi umuriro babazwe ejo uzashira tarya ndi wicaye muri saro kajya kumva kumva umuriro cyangwa se wicaye ahantu mu rusengero batumuriro urashize aha niho haba message bakubwira bati asigaye amayini tabiri hanyuma ukazakuramo iyo message ukayisoma ugakora icyo ugomba gukora wow no kuvuga ngo rero byaba byiza yewe no muri company cyangwa se mu rusengero ko twajya tugira ahantu bashyira message nyine ubishinzwe akashyira message natwe tugakonsidera ariko byo bigarutse hahandi twavuze ngo urugo rwiza ruri mu mugore ubasha kubaka n'ibintu n'urugendo rurerure wenda Bisa nayo nongera kuduha amahirwe azaduha n'igice cya gatatu aho tuzinjira mu myubakire noneho ikomeye cyane ariko urugo rwiza nyine rero rufite utubanga akabanga ka mama rero akaza apana umukozi kwinjira ngo boss cyangwa se ngo ibitoki byarangiye hano niho Bisa asanga message z'ibikeneye mu rugo hanyuma akabasha kubikemura twakomeje rero Bisa sinzi niba watwakira wenda for the next nari mu gikoni niba ari hehe hanyuma tukashobora ku na kibazo twakomeza tushobora guhera mu salle de bain iyo ubishoboye ufite inzu ntoya ndabivuga n'abafite nini ngewe nka nagiye nshyiraho amasinyi atari bya bindi umuntu ahaguruka ashaka kujya muri toilette ngo muri toilette nihe bitambwira ntigenda aho ngaho urahita wabona ni ukuvuga ngo ahitaza agahita akabona aho byanditse bathroom niba ari umwana cyangwa se undi muntu ugiye kudebarasa ikintu ahita abona ko agiye muri kitchen icyo gihe ntago abasha kubangamira inzira ijya mu byumba hari igihe ubona umuntu arimo ayoba akuguyeho nko mu byumba iyo rero hariho izo sinye ntago abasha kubangamira izo nzira okay rero ni salle de bain wow none se ko ntari nabona salle de bain humura neza gutya wow salle de bain nibyo bindi nawe mvuga ni amabuji nibyo bintu byose kandi hahumura neza uhari utwesima ya waza espoir tugwaye kaze hanyuma wereka abantu iyo umuntu amaze gukaraba abona akazi ushobora kwihanagura ya wow
hakaba harimo na matablo y'amabwo dutablo twamabwo erega muri toilette na hantu umuntu aruhukira kandi na hantu umuntu aruhukira ngebe nahisemo no gushyiramo na tablo yanditseho merci aya nibyo nukurireba ari ya tablo ya merci ugomba kumererwe neza uti rwose urakoze urakoze kubirangiza neza aha nkuko mubona rero arababwira ati mu buruhukiro muri toilette turaruhuka ariko bisa izi tablo ze ziranyishye iyi papiyo ariko ndi kubona ndi kumva iyi yo ni tablo nikoreye yakora n'amatablo buretse gato bisa akora n'amatablo akora n'amatablo ni tablo nikoreye juste nashushanyije papiyo nyine nyishyiraho hano muri rwa rwego rw'ibinyabuzima urusobe rw'ibinyabuzima nakubwiye nkunda narashushanyije nyine tablo isanzwe nyishyira hano nukuvuga ngo n'amatablo urayakora yego n'amatablo ndayakora ariko adahambaye cyane uyi yingira hambaye bisa none se niba ushobora gukora iyi ngiyi izirenze izi ngizi n'ukuri n'ibindi ni byiza yanjye yo muntu kizanye ariko n'abandi bazishaka ushobora kudukorera natwe cyane rwose aha twagiye hahandi rero none ndahazi ni muri kitchen kuko nkuko yababwiye haba hari akamenyetso ka buri hantu hose tujya tugeze rero muri kitchen bisa waduha ikaze muri kitchen yawe ariho mu gikoni urabona haba handitseho kitchen hano ni cuisine ubyo umuntu ayobeye hano muri room ahita asanga urugi na rwo rufunze agasanga handitseho cuisine cuisine yanjye rero nta bitangaza birimo birasanzwe hari ibitangaza ni ibisanzwe ariko urabona yuko n'ahantu nyine batekera harahumura neza yewe ikintu cyose kindanga mu buzima nkunda indabo ahantu hose mpashyira indabo muri kwizine haba horoshye cyane kuko uhashyira indabo zo kubwiye aha ni handi nakubwiye haba ibirahuri bisanzwe umuntu isanzwe aha ni ahaba ibikombe ni parti umuntu bafite abikamo umugati haba hagiye hatandukanye bitewe n'ibyo ubikamo aha ni ibikombe naho bisanzwe aha nyine ni mu tubati tundi tugenda tubika ibindi bintu aho tubika amasahani ubwoko bwose bw'amasahani bitewe n'icyo tugiye kurya n'igihe tugiye kukirira hanyuma ugashyiraho n'akantu k'ibirungo urabona yuko ari akantu washyizeho yego ako ni agafasha nyine mu birungo nabonye iyo umuntu akunda guteka akunda n'ibirungo cyane nkunda ibirungo pe nkunda ibirungo niyo mpamvu hano nyine ureba harimo ubwoko bwose bw'ibirungo nta gitangaza kirimo nyine ni ibintu bisanzwe by'ibikombe biba byaravuyemo ibindi bintu tukabasha gushyiramo ibirungo ariko ukaba ufite ubwoko bwose bw'ibirungo ubwo ni wa mugore rero ugomba kujya mu gikoni akamenya ngo ibirungo mbega umunoki uryoshye ndi muri kuzine kwa bisa aha ni hanze ni mu gikari gisanzwe cy'abantu bose gikari nyine ni nk'icy'abantu bose naho sipesiyalite yaho ni uko ahantu hanjye hose hahora indabo aya ni ameza dukoresha abana bicaraho barya hanyuma hakaba n'izi ndabo nyine mureba hose ku madirishya yose mbasha gushyiraho indabo kugira ngo umuntu yumve ko ahoranye ubwo buzima bisa nk'uko yababwiye ati njye nkunda indabo kuko indabo ni ubuzima kuri njyewe indabo zisobanura ibintu byinshi murabibona rero ushobora kuba uvuga uti twigire kuri saramanje yo muri kwizine hanze ya kwizine ukabibona ukabona ko ari ibintu bisa neza kandi ibintu byiza cyane bisa ko kukunda indabyo cyane ukunda indabo ariko nyine nk'uko yabivuze indabo ni ubuzima hanyuma rero hariya aha rero muri kwizine akenshi dukoresha ibintu ni nk'ibiragiye bimeneka abana baba baramennye ibikombe baba baraciye imikondo ibirahuri byose baragiye bamena aho kugira ngo tubijugunye nibyo mpita mbabwira ngo bajye bashyiramo indabo mu mazi icyo gihe kugira ngo bijugunye biguma ari umutako aho ngaho mu rugo urabona rero yuko utagomba kujugunya ngo ndajugunye ahubwo bya bintu bigira akamaro gakomeye cyane nk'uko muri kubibona n'ibirahuri byamenetse n'ibikombe byamenetse aho ubifata ukabijugunya bisa warabifata agashyiramo indabyo kandi bikoze dekorasiyo nziza cyane mu rugo aha twakomeje nk'uko rero mubibona twasuye bisa yadutembereje
yatujyanye ahantu hatandukanye mu nzu ye mu rwego rwo kutwereka uburyo umuntu ategura cyangwa se uburyo umuntu ashobora kuba ahantu heza tugeze hanze kwa Bissa. Ni ukuri ntago mbabeshya, umuntu ugeze hanze kwa Bissa aravuga ngeze muri parike, ngeze mu ishyamba, ngeze Bissa hano ho ndacanganye ikiwe, ndabona ibisimba, ndabona indabyo, ndabona amavaze, aha ho hitwa gute? Nk'uko ubibona hanze nahariye nyine indabo cyane kurusha mu nzu. Nkaba buri parti igiye ifite ikivuze, buri parti ifite ikivuze. Nk'aka gace ka mbere umbajije ni agace nteramo indabo zitwa cactus, ni indabo ziba mu mabuye cyane kandi zikabana n'ubushyuhe. Hanyuma imbere yaho harimo agace aba umuntu nk'umutware wanjye niko akunda kwicaramo ari mu gihe cy'akazi. Prefere yuko aho hantu hose umuntu aba yicaye mu bimera, ibimera njye nabonye cyane cyane indabo bifasha gutekereza, bigafasha umuntu kumva ari mu bundi buzima. Aka gace rero ni agace uteramo izo ndabyo za cactus. Yego. Hanyuma tugeze hano, iyi parti y'ahangaha yo yitwa gute? Iyi ni parti imeze nka welcome, yinjiza abantu mu nzu. Iyo umuntu agiye kugera mu nzu hariho n'ahantu hagiye handitse welcome. Ni agace kabamo indabo zikunda kurabya cyane kugira ngo nyine umuntu yinjire yumva ubwo buzima bw'indabyo. Aha twakomeje rero aho turi kujya kuri iki gice. Aha hantu ni heza mw'abantu, harakonje, ndabonamo ibintu byinshi bitandukanye. Hano ho ni hehe? Uko nyine aho hose nuko ngiye mpatereka indabo nkurikije uko indabo zimeze, nkurikije uko aho zikunda, izikunda ubushyuhe, izikunda imvura, izikunda izuba rikeya, ngenda nzitereka nkurikije aho ngaho. Nk'aka gace k'imbere ni agace nashyizemo intebe ebyiri, ni agace njya nicara twinjiremo tubashe kwereka abantu bose. Ni agace kaba karimo nk'uyu mudamu wansuye, aba ari nk'umuntu wanjye nshaka ko tuganira twembi, tukamera nk'aho twiherere muri aka gace. Aka gace rero niko gace kaba gafutse cyane, ni nayo mpamvu kabamo sorte y'izindabo arizo zitwa fujera. Fujera zikunda kuba ahantu hafutse, habamo indabo zikunda kuba ahantu hahora hahuhereye. Ahantu rero nza n'umuntu wanjye niyumvamo cyane, ndabyumva rwose, kugira ngo tuganire cyangwa umuntu waje ambwira ati ndumva ntameze neza cyangwa se hari ikintu nshaka cyangwa hari ibyo nshaka ko tuganira, twembi turi babiri tukaza tukicara muri aka gace. Ni irihe banga ukoresha se ko numva muri fujere hahora hakonje? Hari ikindi, hari ventilateur, hari iki? Aho narahafashe ndahatwikira, aka kantu natwikirije hari cyo kongera, ni ukuvuga ngo kagabanya ubushyuhe bw'izuba. Okay. Urakameze aho uhereye gutya. Nge neza ndabona yari umufuka Bissa yakoresheje. Yaba ari umufuka koko hano igitwikiriye hano? Oya, ntabwo ari umufuka, ahubwo ni ikintu cyabugenewe ubundi gisanzwe gitwikira indabo. Okay. Wow. Aha twakomeje rero aho Bissa ari kutwereka abantu be ahana, nanjye ni hariya nzajya nicara tu nta handi. Yeah, aka gace tugezemo na gace abazi indabo, na gace k'indabo zitwa antorium. Hano hakaba harimo sorte antorium zigera kuri 40. Uko muzireba nta na rumwe ruhuje n'urundi rurabo. Ko mbona Bissa n'undi wese ubireba arashobora kuvuga ati oya, ibona bidasa n'amababi ntago abangana, uko iri babiri ingana, uko iri baringana, reba ukuntu rurabo rungana n'urunguru n'urunguru. Antorium akaba nazo ari indabo ziba ahantu zibona izuba, ariko nanone ritari rya zuba rizirasaho cyane. Yego. Kandi cyiza cyazo nazo zikaba zihorana indabo. Aka gace kose kose duciyemo ni agace kabamo antorium. Aha turi muri paradizo mw'abantu mwese. Ndabona Iyi ni orchide? Yego. Narabifashe. Iyi ni orchide imanuka ariko suku nayo. Yego. Byagenze bite Bissa, irahinduka bite? Urumva izi uribuka ko nabikubwiye ni orchide ariko z'umuyaga. Ah, okay. Nta kindi kizikuza uretse umuyaga. Ni ukuvuga ngo ushyiraho utuzi duke nka rimwe mu cyumweru, ubundi uko umuyaga ugenda uza niko zigenda zimanuka ziyongera ziyongera, niyo mpamvu ubureba ziba zariyongera. Ni sorte y'izi ngizi zitwa air plant. Ni umuyaga uzikuza, izi zose ubu ni indabo zikuzwa n'umuyaga. Umuntu ashyiramo amazi makeya, ubundi umuyaga akaba ari we ugenda ukuza izo ndabo. Kandi mbabwira neza yuko kampani ya Bissa yitwa Orchide, ni muri Orchide, si byo? Aha, ubudasa.
aha ndi kubona ubudasa aho ndi kugenda mbona ya masahani ya plastike amwe tujye tujugunya yapfuye ndabona amasahani hano ya tugeze mu indi sala manger sinzi ariko ibi nigeze kubibasobanurira ko nta kintu tujya tujugunya ikintu cyose kitubera decoration aho kugira ngo isahani imene kuyijugunye uhitugerute uhituyifata ukagirute ukayidekoza ahantu umuntu yazabibona akabona nibindi bintu byahatari ntago ari isahani nzima ngo nabuze icyo nzikoresha ahubwo ari isahani zamenetse none nkazikoresha nta kintu kimenetse kijya gipfa ubusahani nta na kimwe ikintu cyose kimenetse turagikoresha Unbelievable. Hano ndi kubona intebe narayikunze cyane wateyemo ibyatsi gute bisa byagenze gute nkuko mubibona iyi ntebe pe iyi ntebe ni intebe twakoreshaga muri decoration za kera tugitangira ama decoration noneho iza kuva kuri mode imaze kuva kuri mode aba decorateur benshi ikintu kivuye kuri mode arakigurisha ariko ngiyeho kugira ngo nkigurishe ahubwo mba numva cyabyara undi musaruro w'igihe kindi kizaza nayiteretse hano ntera mutwatsi dusanzwe hanyuma nyikata nkurikije nyine forme yayo twakomeje aho ndi kubona hano amacupa ya macupa tujye tujugunya ya macupa tujye tushyira ahantu hatandukanye bisa hano ho biti amacupa nayo dukoresha mu kugira ngo no kuvuga ngo uyu muyaguje amacupa ubwayo ari arabuja iyo buje rero ahita atanga ikintu kimeze nk'umuziki niba wicaye hano gitanga sound ya ya nuko nabivuga you see wicaye hano akayaga karaje hanyuma wumvishije sound yindi ayandi majwi uraruhutse no kuvuga ngo bya bindi bisakunda ntago ari kubikunda gusa ubwo bitanga ubuzima biraruhura kuko wicaye hano hantu nakuntu utaruhuka nakuntu utagira ubuzima aho nahandi rero ndi kumwe na Bissa nkuko yatwemera ati party ya kabiri nzabasha kubereka noneho mu bikorwa kandi noneho Bissa harahandi hantu turi bujyane kugira ngo atwere ku buryo kuko ushobora kwibaza ngo ibyo bintu Bissa se ko aho rajya muri China akajya Dubai akajya hehe ariko nahani wacu dushobora kubona buri kintu cyose dukeneye kandi mu buryo bwiza budahenze njye bibabwira nari nzi ko ibintu bihenze ibintu ntago biba bihenze abantu ngo babuzeho batereka amavaze n'udusonga bugari kagura 500 ugaterekaho vaze yawe ukumvura nyuzwe ukongera ugafata kandi ugaterekaho ukumvura nyuzwe ntago bisaba standi za hatari reba nawe standi y'agasonga bugari aho kugira ngo kagura 500 kakabye 750 aha turi kumwe na Bissa rero aho adakora decoration zonyine zo mu bukwe aho adakora decoration zo mu anniversaire nkuko turi bubereke mu mafoto rero muri anniversaire mu anniversaire mu makwe baby shower bridal shower babandi batera amavi bya bintu nyine byo bya fiancée saho ahubwo no mu rugo iwe ibyakora ibyavuga resource aho bivangiye nkunda umuntu rero utanga no mu rugo nyine wabura umuntu mwiza ukaba ugahera mu rugo waba ibi bimpaye isomo waba uri pasteli mwiza ukaba pasteli mwiza mu rugo hanyuma no muri church ukaba pasteli mwiza ukaba umugore mwiza mu rugo ndize kanekeza ko n'abandi bize aho tugiye gukomeza rero tukabasha kubaza Bissa bimwe mu bibazo twagiye duhura nabyo abakunzi babagiye bakubaza ariko Bissa abanze kwemere kuzaduha igice cya gatatu aho tuzinjira mu bintu bimwe na bimwe nyine nabo urabyumva nta kibazo igice cya gatatu nzakibaha kandi numva nshaka kuzakibahana n'abantu nakwita ko ari abanyeshuri banjye kuko igice cya mbere cyafashije abantu benshi cyane noneho bituma batangira kungira inshuti ntangira kubasura ntangira kubafasha gutegura kwita ku bintu byo mu rugo ku buryo igice cya gatatu muzanyemerera noneho nanjye nzana abanyeshuri banjye bagende babaha iby'igice cya mbere cyabamariye wenda n'igice cya kabiri you know my chapter my testimony my journey urumva yuko mu kuganira na Bissa muri my chapter yakuyemo abantu benshi bize kandi bafite icyo bakuyemo nyabuneka ntuzabure ariko nawe ukeneye Bissa ushobora kuzaba umunyeshuri mwiza ugahita usimbuka tukazabana muri show ya my chapter kuko nanjye ubwanjye nize byinshi noneho ibaze babanyeshuri ariko tutararangiza hano dufite iyindi party no hano ndabona agace rero karimo indabo dutera mu biti zikurira mu biti
aka gace karimo amatara adahenda ku bantu bashobora kujya hanze cyangwa bashobora kuyatuma na amatara y'izuba nk'ubu nijoro nta matara natsa ayagizuba bakabuta urumuri rw'izuba hanyuma nijoro hose hagahita habona haboneshejwe nayo y'izuba akaba ari agapiyese ushobora kugenda ujomba ushaka hanyuma ikindi nta biti tujya tujugunya buri giti cyose turagifata tukakibyaza umusaruro ugashobora hari indabo nyine umuntu atera mu giti noneho bigatuma izo ndabo nyine zimererwa neza kandi ari amazi ushyira mu giti gusa nta kindi niko gace kandi gace kari aha ni agace k'indabo impamvu hasa naho hatwikiriye izi ndabo ziri aha ngaha ni indabo zikunda kuba mu nzu ni ukuvuga ngo iyo ngize nk'umuntu ushaka indabo zo mu nzu ndaza nkamutoranyiriza muri izi ngizi zo muri aka gace kandi mbibutsa neza yuko ushaka kugura urabyo rwiza vaze nziza wakwegera Bissa akagufasha akaguha indabyo zo gutegura iwawe akanagusobanurira kuko urabona ko n'umuntu ukora ibintu akunda kandi azi nk'uko bamwitaga ngo umuntu w'ibyatsi n'umuntu w'ibyatsi nyine bimera akunda bimera ni byiza ko natwe dukunda ibimera turacyari kumwe na Bissa ariko mbere yuko murekura kuko hari ahantu agiye kutujyana reba ya sound sha ndayibatuye aha nk'uko mubibona rero ninjiye ahandi hantu agace keza ariko Bissa mfite ubwoba hari abantu bashobora kuba bareba bino bintu bakavuga bati hari nta nzoka ibamo nta binyabwoya ariko nta n'umubunge nabonyemo rero ndashaka kwibaza ni gute umuntu ashobora kuba ahantu nk'aha ngaha kuko urabona ari nk'ishyamba uri bubone inzoka ibinyabwoya bigenda gute bibirimo se icyo kibazo ntago ari wenyine ukimbajije Aline umuntu wese ugeze hano ariko ku bantu badakunda natire cyane bayikunda babona nyine biraho icyo kibazo ahita akimbaza kambaza ngo ese hano nta nzoka zirimo ngo ese ubuse ngo nta binya ngo ubuse ngo ntambeba ngo ariko icyo nenda kubwira abantu ni bya bindi twavuze umuntu wese ukunda ikintu agiha umwanya we uzarebe nk'abagore bakunda kwisiga n'ushaka kumubonana igiheri ubone hari akantu k'agaheri kaje ahora agakontrola akagasiriveya akamenya uko abigenza natwe rero uku bimeze gutya nta kintu kitagira imiti ni kimwe nuko ushaka umuti wo koza mu nzu ugakoropa ku makaro akabasa neza ugakoropa hehe akabasa neza no mu ndabo hari imiti yabugenewe ibidahenze cyane nk'umuti w'imibu ugura amafaranga niba ari 780 akaba ariwo ushyira mu kibido cya litiro 20 ugatera urugo rwose rero nta kikubuza gutunga indabo ngo harimo inzoka ngo harimo iki ntago bipfa koroha ikindi nabonye nubwo abantu benshi babyibeshyaho ntago inzoka zikunda kuba mu ndabo inzoka ziba mu bindi biti bindi bisanzwe ariko hari akenshi kubera n'imihumuro y'indabo peut-être ko hari imihumuro ishobora kuba yirukana inzoka kuko nk'uko hano tuhameze kuva twabaho ntago turabona inzoka rwose nari mfite ubwoba ariko nkavuga se ko nta n'ubuntu imibu imibu yo hari oya mubona ibintu bisanzwe ariko navuga hari n'uduti umuntu atera twirukana imibu tuba umuntu abafite twirukana imibu hari n'utundi umuntu abafite ujya wumva wanasoma no mu bitabo by'abazungu kumva ngo ibyo ni iyo myuka ntishobora gutuma hari ikintu kibi kigera ni iwawe murabyumva rero mwari mufite impungenge ni ukuri nta nzoka ihari haranasa neza clean aho nta handi rero ni kwa Bissa ubudasa aha dukomeze tubane mbere y'uko Bissa adutwara Bissa uzwiho ibintu byinshi wenda ntandukire gatoya Bissa ndashaka kukubaza umwenda waguhenze cyane mu buzima bwawe waguraga ngahe yewe buriya waguraga ngahera ubanza ntararenza umwenda w'10,000 mwami yesu mu buzima bwawe ntago kwambara ari ibintu byanjye ntago kwambara ari ibintu byanjye kwambara ni ibintu byawe ntago ari ibintu byanjye ku buryo nahendwa n'umwenda nicyo nshaka kuvuga ntago ari ibintu byanjye ku buryo nahendwa n'umwenda ikintu nzi kigeze kumpenda ni ikanzu umugabo yanguriye twimariye yaguraga 60,000 sinjye ibyo 60,000 sinjye mbyibagirwa ariko nahendwa n'ururabo ngahendwa na vase ngahendwa na bikira kirahuri wabonye ariko ku myenda rwose ntago ari ibintu byanjye ntago byampenda impamvu mbivuze rero Bissa ni umuntu uhora ashaka kundi ahora asa neza akakwambika agahindu mu by'ukuri bene data ntago ari ukuntu naje ari ukundi kuntu Bissa yahise ampindura kandi ni byiza ni bimwe muri yakagombye kuba esprit nziza y'umugore umugore ahabonye undi ntiyumve yuko
yamwambika ubusa ahubwo akavuga ati yewe reka nkwambike kuko mbwira uti nduva ntameze neza ati reka ngusiga ka niyo role y'umugore rero niyo mpamvu nari kubyihererana kuba ushobora kuza mbwira ndarushye n'akazi ati buretse gatoya reka nkugire gutya reka bigende gutya ni isomo ryiza muri bya bindi bisa azatwigisha kuko hari abantu benshi bagiye babaza ibibazo byinshi baravuga bati ah buriya bisa impamvu avuga ibyo byose shara haze bisa se yari yakubitwa ariko my friend hari ubuhamya hari test ntago nshaka kubyinjiramo aka kanya muzakurikira igice cya gatatu ariko bisa umugore ubabaye muri aka kanya ashobora kuba avuga ati shati bisa yagezeyo bisa se shahu niki ushobora kumubwira muri aka kanya muri my chapter muri aka kanya icyo nenda kubwira abadamu nuko kuba abantu bavuga ko nagezeyo kuko ndanyurwa ikintu mbonye cyose nkacyakirana umutima mwiza uko ibintu bimeze nkabyakira neza ntagaruka kuvuga ngo naje hano mfite indabo zingana gutya ntagaruka kuvuga ngo bimeze gute ya ndabizi ko abatari bake yababizi ni ibintu bitoroshye abadamu benshi ubona bikanga akavuga ati gese natera indabo ahantu hatari iwanjye ahantu batameze gutya nanjye hano ntagari iwanjye ndacyakodesha ariko nizeye cyane ko Imana izahankura ntimuharebe hameze gutya ndahakodesha ariko ndafiringa nkumva ndaharyohewe nkahatunga nk'iwanjye ntago ushobora kumbeshya ngo ejo wawe uzahagira heza utarahereye ahandi wahereye nyine aho ngaho wahereye ukodesha n'ubundi nugera niwawe bizakunanira ugomba rero gutangirira ku byo ufite ukanyurwa na duke ufite kugira ngo Imana izabone igire gute ukwikuzamura rero icyo nenda kubwira abadamu nta mudamu ukwiye kwiheba ngo yumve ngo ibintu biracitse ngo ubu niba bitameze gutya ngo ntacyo nkwiye kwitaho oya ita ku cyo ufite gitoya kugira ngo Imana nigwa n'ikinini uzabone kubasha kugikorera hari abashobora kuvuga bati mu bintu bimwe na bimwe muri experience imwe na zimwe tugenda tubona umugore ahura n'ibibazo bigahita bigaragara agatangira swati gutuka abakozi agatangira swati mbese ibintu byose bigapfa mbese hakaba ari na wa mugore ushobora kuba ari hano akavuga ati ah bariya baracyafite ubushobozi akavuga ati afite bariya barya inyama buri munsi ariko kwa bisa udushyimbo two kwa bisa tubari twiza utujumba twe utuki bisa ndashaka gatoya umbwira ibanga ry'umugore kuko aho ngaho niho akabanga k'umugore kagereye ugasanga patro yasize bibiri kuko akone yarafite cyangwa se igihumbi ariko icyo gihumbi ukavuga ugatangira kwinubira uyu nawe n'igihumbi kibona n'icyo kinyamara n'icyo patro yabonye papa w'abana yabonye ariko nyamara numva nkawe bisa nkurikije ibyo mbona nkurikije ibyo ngenda ndeba mbona nkawe bisa icyo gihumbi cyaba ari nka miliyoni muri situation mwamurimo ku buryo ushobora kukibyaza umusaruro ese umugore uhura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo wabasha kumubwira iki abagore rero ikintu cya mbere nshaka ko twiga ni ikintu cyitwa kunyurwa nongeye kubisubiramo kunyurwa na dukeye ufite ijambo ry'imana riravuga ngo byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza umugabo uyu munsi ashobora kugusigira amafaranga igihumbi kuko ariyo yabonye ujye uvuga uti iki gihumbi umugabo yansigiye ese nkuyemo inyanya nkakuramo ubunyobwa nkakuramo ukiyaranja muri icyo gihumbi ntago nateka nkamererwa neza aho kugira ngo njye guhamagara mugenzi wanjye mubwire uko bimeze aho kugira ngo ibintu bicike no hanze bose bamenye yuko merewe nabi wakanyuzwe na cya gihumbi ufite wakanyuzwe na kwa kundi bimeze kugira ngo none umuntu utanyurwa n'igihumbi niyo abonye miliyoni ntanganyurwa ahora yumva ashaka icumi ahora yumva ashaka ijana niko bimera iyo utabaye ngo umenye kunyurwa na dukeya ufite tukiri dukeya niyo uzamutse mu buzima ntago umenya kunyurwa iryo ni ryo banga ryonyine ni ukumenya kunyurwa ukakira iby'imana iguhaye ari bikeya kugira ngo n'imana ninakongerera uzamenye uko ubibamo ibanga nta rindi rero wowe ushobora kuba ureba kino kiganiro ufunguye nakubwira ngo ibanga nta rindi ni ukunyurwa kandi koko umugore ubasha kunyurwa ntekereza ko abasha kugera kure akabasha kubaka kuko nzi neza yuko imana igutije ubuzima ibasha no kuguha n'iby'uwo munsi ibasha kubiguha turi kumwe rero na bisa ariko mwe mwese hari ibibazo abantu benshi bagiye babaza byinshi cyane bisa byinshi ariko ndashaka ahangaha ahantu nshobora kugusoreza kuri uyu munsi hari abantu bafite iki kintu bisa umugabo akaza akakubwira ati sheri ayo mafaranga yo dekorasiyo ntayo mfite umugore ati niba ntayo ufite rero twumvikane sheri ngewe unyibagirwe ngewe ndashaka dekorasiyo nk'iya kanaka ngewe
ugasanga bimwe na bimwe bibaye imbogamizi hagati y'urugo rutarubakwa hagati y'amakuple hari umusoro ushobora kuba tureba akavuga ati Imana amafaranga hari wambwiye nyuma y'ubukwe ati gahonga uzi kugira ngo nzatanga miliyoni 3 y'iminota 5 ati ibintu byose bakabisenyura ntanakuyemo byibuze n'ikibanza like abantu nkabo ngabo bashobora kuba bapfa ibyo bintu bakagonganira ku kantu kuri decoration ahantu akunda gutindwa cyane cyane iyo turi mu manama y'ubukwe iyo turi muri ibyo ngibyo umukobwa aravuga ati nzambara decoration decoration ni ikintu gikunda kugonganisha amakapo menshi nihe namushobora kubagira nk'umuntu uri imbere mu bantu bakora decoration nziza cyangwa se badufasha kugira ngo ibirori byacu bise neza ngewe rero hari ikintu naje kubona no kuvuga ngo nongere mpere kuri cya kintu cyo kunyurwa iyo uzi neza ko ubwo bushobozi nta buhari wakagombye kugendera muri style yuko nyine mutafite ubwo bushobozi ugashaka iyo decoration ya make nta decoration itabaho ya make kandi ngewe na decoration za make nakoze nabonye ko zasotse zabaye nziza kubera umutima umuntu aba yabikoranye n'umutima w'umuntu aba yabimubwiranye ikibazo nuko umuntu ataza ngo akubwize ukuri ngo akubwira ati ngewe bimeze gutyo ariko yaje akakubwiza ukuri akakubwira ati bisa ndagukunda pe kandi ndabafite benshi cyane aza akambwira ati bisa ndagukunda nutankorera ndumva bizagenda gutyo ariko DJ yanjye ihagaze kuri aya mafaranga makeya kandi wenda afite abantu bangana gutya mfite ibigiye ndamubwira nti wowe niba unyizera ukabunkunda mu mwanya wawe nzagukora ibihwanye n'amafaranga yawe kandi nzi neza ko mu buzima bwawe utazigera wibaza kuko wakorewe na bisa niyo mpamvu rero n'abantu benshi na benshi nkorera ntabwo ashobora kugera ngo abibwire inshuti aratinya akavuga ati sunza bimubwira ko ariyo bisa yankoreyeho inshuti yanjye izabyemera ariko ndabikora rwose nta kibazo mwari twari dukwiye kumvikana abadashoboye kugira ubwo bushobozi burebure bagakoresha ubushobozi bukeya kandi ibintu bikaba byiza hari decoration njye nkora tukicara abantu tukabashyira ku maparete tukicara hasi tukagira gute ugasanga iyo decoration yabaye nziza kurusha z'ibindi bisanzwe hari decoration z'intebe z'ibiti nkora ugasanga yarenze izibindi bintu hari decoration umuntu ashaka kuza akakubwira ati mfite amafaranga make yo kuvuga ati ndakoresheje intebe za plastique ariko nziza gushakira mu mabara ajyanye n'intebe za plastique ku buryo bizavayo cyane ugasanga umuntu ageze ubukwe bwiza murumva rero yuko wow ntabwo ari gukora decoration it's not just for business ugiye kure kuko agiye kutwereka ahantu nyabuneka n'ukuri ntako abatagize ahantu dushobora kugurira byabirahuri byiza y'amasahani meza kandi tukabigura tudahenzwe tukabigura tugategura iwacu heza bisa rero nk'uko bibemereye mwe mu mushaka mwe mwifuza yabaha inama mwifuza yuko yabasura za ba contact za bisa abasure abagira inama nyabuneka nta kintu kiryoha nk'urugo rusa neza ruhumura neza rwiza home sweet home hahandi uruhukira hahandi uvuga uti hano hantu ngiye guhamagara imana ize noneho rero byarenzaho yuri umuntu unyuzwe n'ukuri n'imana iragusanga n'ukuri niyo mpamvu nasenga nkavuga ngo nta mpamvu y'ingozi senyuka nta mpamvu ya divorce nyinshi nta cyiza kirimo I'm telling you nta cyiza kirimo rero urugo rwiza rurimo impumuro nziza rurimo imana rurimo ubwumvikane rurimo bisa nicyo abifuriza nanjye nicyo mbifuriza nimucikwe rero bisa watujyanye rero twagiye tugiye aho mushobora kugurira ibyo bintu kandi mudahenzwe kandi mukanezerwa murakoze rero nkuko nababwiye cyangwa se nkuko nasabye bisa yuko anzana hahandi agura ibintu byinshi bigiye bitandukanye aha rero niho bisa agurira ya mitako ya masahani bya birahuri bya bindi twagiye tubona kwa bisa ni hano abigurira bisa n'ukuri ko wabimbwiye byose ndimo kubibonamo ariko ese koko niho bigurira yego ni hano mbigurira hano mu mugi hakaba hitwa muri home plus home plus yes. Okay noneho bisa rero watwereka cyangwa se naha abantu mwanya bisa agashaka kwa yabatembereza hanagurira akabasha kudusobanurira iki bintu bikora ndabona ibisorori ndabona ibirangaye ndabona amasafuri ndabona ibintu bigiye bitandukanye yego harimo ubwoko bwose bw'ibintu cyane cyane ibyerekeranye n'ibintu byo mu rugo okay noneho bisa rero yadufasha akadutembereza muri home plus hahandi uzabona ibiciro biri affordable ibiciro ngo biri hasi cyane rwose rekaro bisa ibiciro biri hasi kandi ikintu cyose wifuje muri home plus
niba tagifite ako kanya baracyagutumiriza kikazi uko wakifuje. Wow. Reka rero Bissa abashe kuba yadutembereza, ariko nge nkwisabire tukiri hano uzangeze kwa nyiri Home Plus turebe koko biriya bisororo uko bategurwa, biriya bitambaro yazibuje ndi kubona, turebe ukuntu bimeze. Uzangiza kwa Odile muri my chapter na watuganirize. Okay, reka Bissa rero tumuhikaze hanyuma abashe kutugaragariza cyangwa se kutwereka bimwe mu byiza bishobora gutegura urugo rwawe kandi ukagura neza udahenzwe. Bissa uhawe ikaze. Urakoze cyane. Aha rero akaba ari ho muri Home Plus, akaba ari rimwe mu maduka amfasha kugira ngo mbashe gutegura iwanjye nyurwe kandi numve merewe neza. Muri Home Plus ushobora kwasanga ubwoko bwose bw'imitako. Imitako ikurikije uko wowe ubyifuza. N'ahantu ushobora gusanga tableau z'ubwoko bwose ukurikije uko mu nzu yawe hasa, uko mu nzu yawe hameze, uko mu nzu yawe hateye. Home Plus bagira wallpaper ukajyanisha n'inzu yawe ukubyifuza. Home Plus ushobora kubona amasaha y'ubwoko bwose bitewe n'uko ubyifuza. Ushobora kubona amakadre yaba ya famiye, yaba ikadre yindi yo kumanikamo ikindi kintu cyose bitewe n'uko byifuza. Home Plus idufasha kugira ngo tugire ibikombe, amasahani, uko Aline agenda bibabwira n'uko yagiye bibereka iwanjye, ari amasahani na biriya bikombe byose Home Plus niyo yagiye bimfashamo. Ikindi rero gishimishije cyane muri Home Plus nuko hari ubwoko bwose bw'amavaze. Nukuvuga ngo buri sorte ya vase ushobora kwifuza bitewe niwawe nuko hamese ushobora kuyibona muri Home Plus. Ntabwo ko bwa vase batagira, bagira vase zo mu tubati dutoya, bakagira vase zo mu tubati tunini, bakagira vase zo ku masaramanje bikurikije uko iwawe hasi. Ku bantu bakunda kugira abashitsi biyubashye cyane, ushobora kugura supla za plastike cyangwa se supla zindi z'ibipapuro. Noneho akarusho bagira n'izibirahuri. Buri sorte ya supla ushobora gukenera ushobora kuyibona muri Home Plus. Home Plus ushobora kuyifashisha ukeneye ufite abashyitsi, ukaba ushobora kubonamo ibyo wavangiramo amaji cyangwa amakokuteri y'abantu bawe. Home Plus ushobora kubona vase utasanga ahandi muri Kigali, ubwoko bwose bwa vase ukurikije uko mu nzu wawe hameze n'uko hateye. Ushobora kubona amabajuru ushobora gukoresha muri salo cyangwa mu byumba byawe. Muri Home Plus ushobora kubona amabuji y'ubwoko bwose afite odeli zitandukanye bitewe na guyu yawe. Muri Home Plus niho mwabonye bya birahuri abantu benshi bakunda kumbaza rwose. Muri Home Plus ubwoko bwose bw'ibirahure wifuza ndetse n'amajage yabyo ndetse n'amakarafu bigiye biturutse kucyo ushaka guseriva. Buri kintu cyose kiba gifite ikirahuri cyacyo na sambure yacyo. Muri Home Plus ushobora kubona ibitambaro by'ameza by'ubwoko bwose ndetse n'amatraversa yo ku meza ubwoko bwose. Niho ushobora kubona amakanya adasanzwe ndetse n'amasahani adasanzwe. Muri Home Plus ushobora kubona amatermosi y'ubwoko bwose, ayaba mama babyaye, amatermosi yo mu rugo ndetse n'andi yose ushobora gukeneramo ujya muri rumuntu. Muri Home Plus ushobora kubona ikintu cyose cyo mu rugo ushobora kwifuza, amasafuriya meza, ibisorori by'igitangaza, mbese ntacyo wakenera udashobora kubona. Imitako y'ubwoko bwose, iyo kumanika ku bikuta, iyo kumanika hejuru, ibyo byose muri Home Plus ushobora kubibona. Home Plus ifite akarusho kadasanzwe kuko bafite amakuvureri meza cyane, bakagira amayisime y'ubwoko bwose, amatoya, amanini, ndetse by'umwihariko muri Home Plus bagira amatapi y'ubwoko bwose, ayo mu madushe ndetse n'amatapi yo mu mazu aho umuntu ashaka. Home Plus rero njyewe yaramfashije cyane kuko n'ikintu nifuje ntakibona nk'ahantu numva ndagishaka ntakibona muri Kigali, Home Plus iramfasha ikagitumiza. Ubwo rero abantu bajyaga bambaza ngo ibintu mbikura he, mugane Home Plus. Murakoze.